Imisi turi miru ijabagenzi bene data Ishungura rirakora hirya no hino Mushimwe itorero mu migemo y'iwacu ryatashye Mbese urufatiro wubatse warurizewe Imisi turi miru ijabagenzi bene data Ishungura rirakora hirya no hino Mushimwe itorero mu migemo y'iwacu ryatashye Mbese urufatiro wubatse warurizewe Dore naraye uwiteka mu kuboko kwe kandi numvise kwimugayezwa cyane nuko inzu y'Isirayeli imba nigosorwa kugira ngo ingano n'umurama bivangurwe Dore naraye uwiteka mu kuboko kwe kandi numvise kwimugayezwa cyane nuko inzu y'Isirayeli imba nigosorwa kugira ngo ingano n'umurama bivangurwe Mose mu bute aruhirwe n'ubwoko bw'Isirayeli arwana intambara ngo bagere i Kanani kora ngo igomeka wayobye benshi b'ibimenywa bose Mose ahamagaye bati ntabwo tukwitaba Mose mu bute aruhirwe n'ubwoko bw'Isirayeli Wani nambara ngo bagere i Kanani kora ngo igomeka wayobye benshi b'ibimenywa bose Mose ahamagaye bati ntabwo tukwitaba Mose arava akayikubira ubutegetsi kandi ko agiye kubanyaga ibyabo byose nuko kora arengera banze gucyaba Guhera ubwa bino baga baramuyoboka Muzare rwako yikubira ubutegetsi kandi ko agiye kubanyaga ibyabo byose nuko ngora arengera banze gucyaba Guhera ubwa bino baga baramuyoboka Afite imyaka mirongo ine arwanywa acashe ibyaha aregwa kwatoza igitugu bandika inzandiko z'ibinyoma bati arya umutungo wigeragezwa n'ibyaha niwe bisohoye afite imyaka mirongo ine eri nawe ahita arwanywa acashe ibyaha aregwa kwatoza igitugu Bandika inzandiko z'ibinyoma bati arya umutungo wigeragezwa n'ibyaha niwe bisohoye kutihanganira abanyanga soma inshuti umuhati imirimo n'ibyo bikwiriye abubaka ku kibanza kinuma bose ubwo Efeso yabishimiwe n'Uwiteka kutihanganira abanyanga soma inshuti umuhati imirimo n'ibyo bikwiriye abubaka ku kibanza kinuma bose ubwo Efeso yabishimiwe n'Uwiteka Movie TV ubuzima butoshye